Uretse ariko. Ntukangwitire telefone hasi. Ndagukubita. Ntukangwitire telefone hasi. Ere. Reka mani Ere. ikiganiro. Uri ukuntu bigize intare wese, wakora Man, iki? ndi sérieux, man. Wakora iki se? Hari igitsina ubonye mara muri Nsomera iyo message? message. Zana nyitsomere, sinjye se wayohereje. Se shu, meze neza. Ese ibi mbareka na Soma message yanditse ariko. Nashakaga kukubaza gahunda yo kuwa kane niba ikomeje. Kuwa kane si ukora iki? Ikomeje. Kane. Nafata yabo umutwe. Man, nyine ibintu Mana, yabirenze. Reka tubanze dukore twe ikiganiro, ubundi nakati. Reka No, dukore ikiganiro man, njye ntabwo kirangire. mbikora. Ndashaka kunsobanurira, man, ndi sérieux, bro. None se umugore akohereza imitima? Gusa wowe ni abagabo bakohereza imitima. Njyewe umugabo ndi Ubu tugiye umutinganyi muri se? telefone yawe se ntabwo None se uri twasanga? umutinganyi wowe? Ubutinganyi buhe? Ariko ujya wibuka ko igitsina gore cyifitemo 5% Nze muhamagare. y'utujinzi twikize. Urashaka iki? Ugiye guhamagara? Simbwiye ko ari umugore se? Sikumbwiye? No, sikumbwiye se? Ugiye guhamagara? Si umbwiye ngo ni umugore se? Ko warasaze. Nibyo. Mbese Cyangwa uramuhamagara nyine umubwira? si umbwiye ko ari umugore? Ni umukiriya. Ndashaka kumbwira umuntu kwandika message. Ese ni ngaho muhamagare wumve. Ndashaka kumbwira uyu muntu ninde. Ni uwa urabona atanditse mama Iyi Kacyiru. telefone sinjye wayiguze, ndayimena. Yego mara yanjye, nawe iyawe ndayimena. Ubundi Singizi. Mbwira, man, umuntu ninde kwandikira izo message? Winkontorore ye. Ninde ukwandikira zino Warasaze. message? Wowe. Man, ngende se. Warasaze? Ninde ukwandikira zino message? I'm serious. Mbwira, man, mbwira, man. Maze rero mwebwe mufite Mbwira ahantu ibyo uzajya kuwa kane. ndeka. Kuwa kane uzajya hehe, baby? Mbwira, man, ndi sérieux. Kuwa kane uzajya hehe? Uri kumbabaza, mama. Mbwira, man, kuwa Uri kumbabaza. Mbwira, kuwa kane uzajya hehe? Uzaze Subiza tujyane. ikibazo. Uzaze mwereke. Kuwa kane Uzaze Baby, usigaye ujya mu mwereke bagabo? tuzajyana. Usigaye ujya mu bagabo? Usigaye ujya muri Ubwo lodge? Nimba ari nimba lodge. hari ibyo ufite wishinja muri wowe hejuru y'uko umeneye telefone. No, usigaye ujya muri lodge nawe? Nimba ari ibyo wishinja, nimba ari ibyo Reply my wishinja question. ukora. Usigaye ujya muri lodge? Nuko No, bitangiye kumubwira. ibyo ukora Gendeye kuri message bakwandikiye. Message banyandikiye wabonye harimo gusambana kurimo, ahubwo uri umusazi. Noneho kano kanya tureke n'ibya message, banza unyumve. Iriya telefone ni njye wayiguriye ku mafaranga yanjye, uri kunyumva neza? Urangurira indi telefone. Wowe ubundi ufite uburenganzira bwo kujya kureba muri telefone yanjye, cyangwa wumva ko ibyo birirwamo ari byo nanjye nirirwamo? Wumva ko ibyo nirirwamo, ibyo wirirwamo ari byo nanjye nirirwamo? Ubona ukuntu yari yigeze nawe ya telefone. Iki kimashini cyawe se njye nyifashe nka kimwe? Iki kimashini cyawe nyifashe nka kimwe na njyewe, usibye ko njye nafite ubwenge nk'ubwawe. Ubwo ziri kwipfunikisha ibyo aho ngaho. Usigaye uca inyuma? Ariko. Usigaye ujya muri lodge, nimba ari Kuguca lodge? inyuma ubibonye he? Hari videwo ubonye? Hari amafoto ubonye? Nibaza- Uri kujya.